ni cyamunara kitavuzweho rumwe aho inzu uwayubatse yavugaga ko yari igeze ku gaciro ka miliyoni 50 nyamara mu cyamunara ikagurishwa 11 gusa. Ubu noneho uyu muryango uri kurara ku gasozi, imvura irahabasanga bakitwikira ihema n'umugore n'umugabo n'abana batanu kandi bakiri bato. Elizabeth Mukandanga nyina w'aba bana batanu asaba leta kubarwanaho ikabaha aho kwikinga ngo uko batorohewe n'ubuzima by'umwihariko muri imvura y'umuhindo. Ndara hanze ni imvura n'abana mu byukuri urumva yuko ntacyo nteganya usibye kwa leta y'umwe yagira iki nteganyiriza kuko ntafite handi hantu akwerekeza abana. Icyo twasaba twebwe ubu ngubu leta natwe ni kuba yatwerekaho idushyira kuko n'abatari barubatse leta igihe bateganyiza aho babo. Ntabwo tukomeza kwifuza kuba twakomeza kurara hanze imvura yo kutunyagira shitingi zira n'umuntu wayinteje imvura iguye nijoro nkori kintwikira abana nta kindi nakoze. Nyenda aho ngaho no gutekera ku gasozi nta kindi ndasaba leta gusa nange yuko yareba aho ushyira umuryango wanjye. Ariko ikibazo cyanakurikirana kuko mu bigaragara kanakarenga ndi gukorerwa mu gihugu cyanjye. Mbarwa ukeye Eugene ni nyirurugo muri uyu muryango waterejwe cyamunara avuga ko yinginze umugore ngo ajye gucumbikishiriza abana kwa musaza we ariko ntabashe kubyakira. Aravuga ko ngo bagowe bikomeye n'ubuzima basaba leta kubacumbikira mu gihe bagishakisha ubuzima. Avuga ko ari mu bukene bukomeye yemeza ko we anarenze kuba mu cyiciro cya mbere cy'ubudihi nyuma yuko ibi bimubayeho. Kera madamu ndamubwira nti warekwe yaranje ukajya kureba musaza wawe mukaba muri kumwe mu minsi mike yako naba nabonyeho kuba nkaza nk'abatwara. Ubwo umugore yahise ariranye ubwo nabwiye yihangane ariko mbona we kwihangana biramunaniye. Icyo nyine turi gusaba ubuyobozi ni ukureba ukuntu baturwanaho bakaturenganura tukabona ahantu ho gutura kuko birababaje. Iyo abigeze abatuboneraho tuba ducumbitse yenda hari mu minsi mike nanjye naba nibatse. Abaturanyi babo banenga uburyo aba bakuye mu nzu ku gahato wayegukanye mu cyamunara avuga ko nibatinda kuyivamo ari basenyera hejuru hubemiza ko uyu muryango nta handi ufite waba wikinze. Nabo bawutabariza ubuyobozi ngo bubakize iyi mvura hababone aho bakinga umusaya bo n'abana. Umuyobozi w'umudugudu we yaravuze ngo bazane ipiki n'iri bukuremo urugi neza. Icyo nasaba leta nuko bareba aho babashyira uno muryango ndawuzi tumaranye imyaka igera mu 10 twaturanye umusozi duturanye naho ngaha naho bafite bajyana abana. Nkabasaba leta yuko yafashaho byihutira kuko n'inkuru imibagwa bakaraba babacumikiye mu kibazo cyabo barimo bagikemura neza mu buryo bwiza. Ubuyobozi bw'umurenge wa Nduba muri aka karere ka Gasabo buvuga ko butari buzi ko uyu muryango uri kurara hanze nyuma yo gusohorwa mu nzu. Mushimimana Charlotte umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'uyu murenge avuga ko bagiye gushakirwa aho baba bacumbikiwe mu maguru mashya ngo bakizwe iyi mvura mu gihe bakishakisha ngo babashe kwikudishiriza. Oya ntabwo ari bwongere kuharara rwose kakanya ngiye guhita manuka ngeyo kugira ngo abashe kujya muri iriya nzu. Ntabwo ari bwongere kuharara kuko nubwo ari inzira ziteganywa n'amategeko yavuye mu nzu nibyo, ariko kandi ni umuturage wacu, umuturage wacu tugomba kumwitaho, tugomba kumufasha. Ntabwo ari bwongere kurara hanze nubwo nuko nta makuru twari dufite. Icyakora nanone uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge anasaba abaturage kubaha ibyemezo by'inkiko bigakorwa mu bwumvikane ngo kuko n'uwaguze cyangwa uwatsindiye inzu mu cyamunara ngo aganiriye mu mutuzo n'ugomba kuyisohokamo ngo bakabyemeranwaho ngo yamworohera akabanza agashaka aho yikinga. Bajya bihutira kurangiza imanza ku neza bakanyurwa n'ibyemezo byavuye mu nkiko. Wa muntu baba baburanye nibyo kuko aba yatsinzwe ariko nawe ni umuntu biba bishoboka ko yanamwegera niba ari ibijyanye na cyamunara akaba yakwegera mugenzi we ati nibyo ko naratsinzwe mu rukiko ariko wamfasha mu gihe runaka kugira ngo mbe mbonyeho kuba ntihabeho kuresista. Uyu muryango utangiye ubuzima bugoye busa no guhera munsi ya zero dore ko imitungo ibashiranye bakanasigara mu ideni. Uyu mwangaro nk'uko babyivugira ngo bawutejwe n'uburiganya bwabaye mu cyamunara ubwo bahagarikirwaga ibikorwa bakuragaho imibereho bakabura icyo bishyura ideni bagujije banki bagahitamo kuzagurisha inzu bubatse muri iryo deni ngo bishyure ariko ikaza kugurishwa kuri miliyoni 11 mu gihe bo bayubakishije miliyoni 50 ndetse na banki ikaba yari yagennye agaciro ka miliyoni 37. Ubu baracyarimo ideni rya miliyoni 18 zose kongeraho imwe n'igice z'abavoka n'umuhesha w'inkiko. Ibintu barinze basohorwa mu nzu bagihamya ko ari akarengane bakuriwe ntibabone ubarengera. Fulgence Akizwera, TV1.